Uyu munsi abakiriya ko mbona byagenze gute? Ariko hari akantu nibagiwe kamanje nkakuraho uyu nguyu, amanza nkumva niba inaryoshye. Wa mungu ari gucuruza ibintu utamanje kumvaho. Ibintu biraza wumva ndetse pe ibi bintu ni sawa koko, twateye namenye ibanga ribamo. Mbona n'umuntu ndi kubona ntabwo nanakamenya ibanga ribamo pe, ariko kambe urasa umuntu ariyo ndayarya kabisa, ndabona atari bunceho kandi ndabona ari kugenda ameze nk'umuntu ufite inzara. Kamutegereze ndebe. Make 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 turuwasa ni make kabisa, make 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 kabisa. Nibagiye ko afite impamba pe, nibagiye ko afite impamba. Nzaba mwameze nabi kugira ngo mwumvire ko unaryoshye. Dore ko anatanze akantu k'akaranguro kameze neza. Yoyo mariga bimeze ute se? Iyo mineke se? Iyi ngiyi ntabwo ari made in Rwanda. Nangahe? Ni made in Thailand. Made in Thailand. Sikora nta kintu uba uri kureba. Ko mbona se? Umuneke umwe ni turuwasa yonyine. Turuwasa? Waretse se nkaguha se nka? Nta nese iyi mineke urumva? Iyi mineke urabona uri kumva? Urumbire iranasuruye. Iranasuruye. Nose umuneke ushya utasuruye koko tuvugishije ukuri. Wowe iki? Gerageza wenda desi umwe ndabona. Nase umwe fasha nkwereke. Oya muretse fasha hano nkwereke. Fasha kugira ngo nkwereke ko niyi mineke naryoshye. Mwumvishe. Abantu turababwira ntabwo mujya mwemera. Ubundi abanyarwanda bemera ari uko babonye. Nyine je. Humura. Ngo nyine. Ahubwo umva man. Wa nyine kugira ngo nanjye noneho nkoreho. Uretse kugira ngo bigende neza. Uzanye hano nkwereke. Ndetse man, nyine nagira ngo mwemeze koko niyo koko uyu muneke uryoshye. Ariko ukumva ndikumva se nawe uri nyine ugomba kugura ukamanza noneho ukumva ko bimeze neza. Aho umva noneho bimeze oya ni 200 yonyine n'ubundi n'umwe 200. Ndakuriraho nta kibazo. Iyo hejuru mu twa desa nabi twa desa aho tutubiri, ariko nabwo urabumenze akira utungutu. Igiceri ko gishaje mwa iki ntabwo nacyemera. Nari yisengerere nare. Aho ujya reba mu wundi mufuka igiceri gishaje uri kumva ngiye nakijyana. Mu wundi mufuka se urabona hano ari ikindi giceri ufite. Aho reba none. Endo none. Enda niyo ufite. Kapfushe nari bimusaza. Ariko se ko mbande unayimarire. Jesus Christ of Nazareth. Kuri kw'Imana bwo pe hari ahantu twahinze ibigori bikenewe. Ariko hahandi hagana haruguru njye numvaga twashyiramo ibishyimbo siko bibona gasheje cyane. Ariko nanone iriya fumbire twashizemo ni nkeya cyane, sinzi nta cyizere mfite. Bizera byezwa n'Imana ntabwo umuntu ari we weza. Oya njye nta cyizere mfite kabisa cy'uko byakera nta fumbire ihagije. Bizera ndabizi. Karibu kiriya. Mineke nangahe? Wagira ngo se ni na menshi 300 y'amanyarwanda. Umuneke umwe ni 300. Surukuvu ugize amahirwe singuciye. Wikanze yari litiro y'amata. Hari ntabwo muzi ko ni imineke yameze utya nangahe? Suna muneke koko nimwe tuvugishije ukuri. Oya duhendure mani turimo abaguzi. Hanyuma uramangahe wowe? Fata umwe senkani. Senkani se nayi. What? Mereza desi indi yose. Sheri tuyamuhe. Yamuhe nta kibazo. Mwagiye mugura nk'abakire mukareka kugura nk'abakire. Fata vuba. Akira uri kuninza. Ugera vuba. Akira wereza. Sawa. Mugerayo. Si ibiro nirana sindi wirye. Jesus Christ of Nazareth. Ko kanagerezeho nka nyuma y'iminota nk'itatu. Sheri naho umwana wanjye ndamukunda. Ashari iyo mineke yose uko ari ibiri niko umwana ari buyige. None se uragira ngo bigende gute uyu ninjye uri buwurye? Ntabwo sheri kuko wagiye ushyiramo kose. Ungire gute se uragira ngo nguguhe ari wowe uwurya? Oya sheri kowesha nyine nanjye uzanakameza. Oya reka umuneke ni uw'umwana ave mubika ahubwo. Kugira ngo ari wowe ujye. Sheri ako kantu ntabwo ari sawa. None se uragira ngo ujye umuneke uri umwana? Umwana warya umuneke iswa kuguriye. Ntacyo tugende madara ariko ntago nishimye. Oh no. Imineke yenze sha iraryoshye. Ariko kambendetse. Ndayirya mu kanya. Ndebera cya kigo gikanda urabona ndajya kurya kikaza murezira. What? Salamu bro. Salamu. Imeze bite? Hanyuma se kudakomeza urugendo rwawe ubwo nibwo wari ubwo nyuma. Imana nagira ngo usuhuze wa. Agiye asuhuza? Ya. Urangije se kusuhuza? Ariko mwana ufite imineke nka? Imineke? Ndikumva narose ndi kurya imineke. Imineke? Umva mana imineke yarahenze. Ese wampaye mana? Ariko se genda. Mana gutanga ni umugisha. Uzagenda usaba Imana. Mana imerezo. Umva mana. Iyo gatano hirya hari umucuruzi uri kwishyura. Ariko uwo mugome yewe imineke yarahenze. Yandoreye igisambo wowe. Uzi ko mbonye sheri ni imineke. Aha. Cyane hepfo hano hirya gatoya. Ariko ndabona wagira ngo waguze n'agatelefone gashyashya. What? Nyine ni cya smartphone kimwe kitava mu mufuka. Nawe cyangwa Simati. Aya ni akantu nakuzaniye. Zamura wenyine ukazana turebe. Ni akantu nakuzaniye. Nyine buretse. Arega mbere y'uko turya. Kanze turye tugiye gutangira kurya none. Gira vuba ahubwo shishura vuba. Ariko sheri buretse gira kumanza kurya aho kugira ngo urye hagire ikikwangiza. Kamanze numve nimba guryoshye. What? Nese urarya nari buri mu gatoya. Ayiwe. Ngozana sikaryoshye. Hari ikibazo kirimo. Nyine Rana ndi kumvamo agati kazamuye. Kamanze nkamare. None se ubwo karashirira hano hasi ngenda rya hafi. Karashirira hano hasi ngenda rya hafi. Naribazo do. Ndi kumva kagarukira. None ubwasigaye hahe? Usigaye hahe? Nanjye hazana mpari. Urabona habaye umukara. Katumba. Nanjye hamariye katumba. Urareba? What? Kumva? Ntabwo nabyemera. Nese kuma urabona ngenda rya kayi. Ako Ngenda kari. Nawe karye. Naha. Nuko dushikane cyane natwe turi. Natwe sina nta kintu na kimwe ubwo waza umbwiye. Shereje uzi ko nene bagiye ko mufite n'ingurube. Urareba ndi umugemuzi w'ibiryo by'ingurube urariye rero urangishije. Nawe bitwara. Ntacyo kambijugu. Ariko cyarutse. Ariko se ubu wowe ibyo ngibyo nabyike. Urangije kurya imineke, umaye ibishishwa ngo ninjye nikire ingurube. Ariko shira ni ukwihangana ese wabonaga kakanike. Ariko se ubu iyo uzana tukagana ntabwo twari buhabwe. Weho wagiye reka. Ko igisabwo gitumye ngira umunsi mubi.